Maze gukura, maze gutera imbere, ubwo nibwo ndahise ndahindura, ndavuga ngo ntawe ndaguma gutya muri aba bantu. Mpita ndajya ku rusengero ndi umwana, ngiye ku rusengero ndi umwana. Ganyobwe, ganyobwe iwe naka. Aye. Ganyobwe barungi yarira. Aye, nyonga barungi. Ngo bakabigambiwe naka. Aye. Ngo babijyanama yarira. Aye, nyonga barungi. Uko byagendire, ndaravukire nsanga iwetu bari mu kazu kagondere ka Burende. Kaburende. Noneho ubwo nanyewe ubwo ndakurire marire kumera ubwenge, nsanga ubwo ndinjira muri ako kazu k'ibikori, nyunamire. Ubwo maze kugeramo. Donati TV. Mbanje kubasuhuza mwese abakurikiye channel Donati TV, abari muri Amerika, Aziya, Uburayi ndetse na Afurika, Abanyarwanda mudukurikirana mwese, turabashimiye cyane, turabashuje mu izina rya Kristo Yesu. Nk'uko rero dusanzwe tubigenza, tukabazanira abashyitsi batandukanye. Uyu munsi twasuye mushiki wacu na mwene data, mushiki wacu bita Kanyobwe Wenaka, wamenyekanye kuri iyo ndirimbo. Reka rero, iruhande rwanjye ari kumwe n'umutware wiwe, atangira twibwira n'amazina yiwe. Ni karibu. Nitwa Ntawe wa None Jean Bosco. Aha, nawiheba. Ntawawe wa None Jean Bosco. Jean Bosco, aha. Nkaba nkomoka mu cyahoze ari Cyumba, mu Ntara y'Amajyaruguru, umurenge ni Manyagiro. Aho ni akaba ari njyewe mutware wo bita Ganyobwe. Ubwo noneho ubwo icyo tugomba kuba dushaka kugira ngo tubabwire ni uburyo twabayeho mu buzima. Aha, reka twakire na n'umudamu wawe, nawe atwibwira amazina yiwe. Murakoze. Yego. Nitwa Bagiramenshi Angelique. Angelique. Ninjye Ganyobwe mukuru. Imana ibahe umugisha. Ganyobwe mukuru. Hari Ganyobwe muto, hari n'umukuru. Aha. Noneho reka dusabe uturimbire kuri kariya karirimbo Kanyobwe Wenaka. Aha, umutware yakwikirize, ni ukuri ibintu ni byiza. Ganyobwe, ganyobwe iwe naka. Aye. Ganyobwe barungi yarira. Aye, nyonga barungi. Ngo bakabigambiwe naka. Aye. Ngo babijyanama yarira. Aye, nyonga barungi. Aha, ariko muraza kutubyinira, muratubyinira. Aha, noneho abantu badukurikiye, mwibuke gukanda kuri subscribe ndetse mwoherereze n'abandi, ntimwihererane bino byiza, muzaba mukoze cyane. Ikindi, muduhe na comment zanyu, tuba tuzikeneye. Murakoze cyane. Noneho reka dutangire kuri uyu mupapa, yenda turatangira mu rugendo rwabo, mu buzima bwabo. Ese wabayeho ute? Ubuzima bwawe, urugendo rw'ubuzima bwawe byagiye bigenda gute? Nubundi njyewe uko byagendire, ndaravukire nsanga iwetu bari mu kazu kagondere ka Burende. Kaburende. Noneho ubwo nanyewe ubwo ndakurire marire kumera ubwenge, nsanga ubwo ndinjira muri ako kazu k'ibikori, nyunamire. Ubwo maze kugeramo gutyo, tubaho muri ubwo buzima. Tumaze kubaho muri ubwo buzima, ubwo hanyuma bakajya aragenda gukora, nanyewe nkamugenda inyuma kurera undi mwana. Ubwo noneho twamara kuvayo tugerere mu rugo, ubwo noneho bikaba ngombwa ko nanjye nongera nkacika, nkagenda nkajya gucukura nk'utumeri tw'ibujumba, ariko tubaho. Ubwo noneho nkaza, namara kugera mu rugo nkatwoca. Namara kutwotsa, kubera yuko ndavukire nkumva ngo barahigaga, ubwo nanjye nkigira nko mu ishyamba guhiga utunyoni. Utunyoni. Namara kujya guhiga utunyoni, nahita kamwe nkakazana, ubwo noneho nkakotsa. Namara akanyoni, kubera yuko twebwe twari twizi yuko twatungwaga n'inyama. Ubwo ni bwo buzima twabeyeho. Ubwo noneho tumaze kuba muri ubwo buzima, ubwo maze gukura, maze gutera imbere, ubwo nibwo ndahise ndahindura, ndavuga ngo ntawe ndaguma gutya muri aba bantu. Mpita ndajya ku rusengero ndi umwana, ngiye ku rusengero ndi umwana, ndakura, menya ubwenge. Maze kumenya ubwenge, nibwo ndabeyaho maze kuba agasore. Agasore. Ubwo nyewe nsengeraga muri ADEPR. Nimwo ndaragiye gusenga. Ubwo umugore we yasengeraga mu Bangirikani, aribo bita Abaporoso. Abaporoso. Ubwo tuza guhura, ubwo ntangira kumubaza. Nibwo yatangiye kunyiyumvamo. Amaze kunyiyumvamo, ubwo duhita dutangira kumenya ubwenge, tukajya dukorera udufaranga. Mbona akabanza ndakagura. Namaze kukagura, ubwo noneho ubwo mba ndamutunze, kuko twebwe n'ubundi ntabwo twajyaga gusaba. Yahise anyemerera turagenda, nanjye ngo ndakaburende tubamo. Wamujyaniye ubuntu se? Ni ubuntu. Nibwo ndamujyaniye, ubwo turabana. Aha, noneho ndaza kukugarukaho. Ndagira ngo mbaze mushiki wacu, nshaka kugira ngo umbwire urugendo rw'ubuzima bwawe n'ukuntu wahuye na chéri wawe, urumva, n'uburyo mwapanze iby'urukundo. Ese byamaze igihe kingana gute? Byagenze gute? Ugende utubwira muri makeya. Ni karibu. Murakoze. Yego. Njyewe uko nabayeho, nabayeho mu buzima bubi, ariko kubera ko ari wo mwanya nari ndimo, nari narabyemeye. Ukuntu nahuye rero n'uyu mutware, nta nubwo twakundanye igihe kirekire, ntabwo bibaho twebwe usibye ubu ngubu. None se mbere byari biteye gute? Yenda ukuntu abantu bakundanaga aha, ntabwo mwamaraga igihe muteretana cyangwa se murambagizana cyangwa se mufiyasanya? Ntabwo byabaye igihe kirekire cyane. Byabayeho, twarakundanye, ariko ntabwo ari igihe kirekire. Byafashe nk'igihe kingana gute buriya? Ni nk'imyaka 2 gusa. Imyaka 2 mukundanye? Eh. Imyaka ni myinshi, 2. Eh. Mwarakundanye ahubwo. Eh. Aha, none se bwa mbere akubaza izina byagenze gute? Mwari muhuriye hehe? Turaturanye. Muraturanye? Eh, turaturanye. Yambajije izina, ntabwo nahise mwemerera. Byagenze gute? Dusobanuye, tuganize. Ntabwo nahise mwemerera. Naramubwiye ngo nzabyigaho. Ariko bwa mbere nta nubwo namushubije, numvaga bitashoboka, numvaga ndi umwana. Wumvaga uri umwana? Eh. Buriya afite nk'imyaka ingahe ushaka? Nari mfite imyaka 22. 22, wari wararengeje iyo leta idusaba, 21. Eh, Aha. eh. None rero arangije aragufiyasa. Njye numvaga naguma kwikuriraho gake, wenda nkageza nka 25, niyo mpamvu navugaga ko nkiri umwana. Aha, none se muri ubwo buzima yenda aza kugufiyasa, wakoraga iki? Ntacyo, njyewe najyanaga na mama guhinga, nabona Ariko zamura ijwi ryawe turyumve nuko. Najyanaga na mama guhinga, nabona nk'akazi ko guhinga nkajyana nawe. Inaha tubyita gukora ibiraka. Nkajyana nawe nkakora ikiraka, tukabona icyo kurya, tugahingira nk'umuturage akaduha nk'ibijumba. Ubwo nibwo buzima nabagamo Nibwo njyewe. buzima wabagamo. None se icyo gihe ntabwo wari wagahimbye iriya ndirimbo Kanyobwe? Ntabwo nari nayihimbye. Ntabwo wari wakayihimbye. Aha, noneho rero tugaruke kuri uyu mupapa. Aha, urangije uyu mwaka urukundo. Ndarumwaka urukundo. Ehe, yararurwaye, yararukwimba? Nararumwatse rwose nk'inshuro ebyiri, iya gatatu ahita arumpa byihuse. Aha, murangije aruguhaye? Arumpaye, ubwo nanjye nahise ntegura uburyo ntangira kugonda ka kaburende kugira ngo mutungiremo. Mwabaga muri Burenge? Eh. None se ubu mufite abana bangahe? Ubu dufite abana batanu. Abana batanu. Aha, none mu mama, umwana wawe wa mbere yitwa nde? Umwana wanjye wa mbere yitwa Mushimiyimana Siliviya. Siliviya. Aha, noneho nagira ngo mbibarize, yenda mufiyasanye, nk'akantu chéri wawe yakubwiye kakagushimisha kurusha akandi ni nk'akahe akajambo mufiyasanye muri cya gihe mutari abana? Yarambwiye ngo arankunda, nanjye numva biranejeje. Imana ishimwe, ni ukuri. Aha, iki gihe ntabwo mwari mwagakijijwe? Ntabwo twari tugakijije. Aha, noneho we chéri wawe akajambo yaba yarakubwiye kagushimishije kakagukora ku mutima ni nk'akahe? Ngiye kuba yaranyemereye ko tuzabana, akanyemerera kankunze, nanjye nahise numva nishimye cyane. Mbese cyarakunejeje? Umva, cyaranejeje cyane. Niyo nza kugira inka muri icyo gihe nari guhita nyimuha nkamurongora, wenda ayisize iwabo. Aha. None se nyuma yaho tugarutse, murabanye, nyuma yaho ntago mugira ibintu byo kujya yenda kwirega cyangwa se ngo mugire inkwano mutanga? Mwe bigenda bite mubuze ubusanzwe uko mubigenza hari iwanyu? Ubundi iyo wifite wenda ntabwo warenza nk'amabuni 2 kuyajyana nko kwa mabukwe, ukayabaha bakayanywa, baravuga ati koko, kubera ko babona n'ukuntu umuntu ariho, nabo bakishima bakavuga ngo dufite umukwe. Rwose bikabanyura. Ariko ndashaka kuzabasura. Uzaze rwose, ni kare. None se hariya iwanyu hariyo abageni turangira abasore baze barambagizeyo? Umva, barahari rwose, barahari, abakobwa barahari, dore ko natwe ubu ngubu twamaze kwiyumvanamo n'abaturage. Abo twitaga abaturage ubu natwe twabaye abaturage, nabo bamaze gushakira muri twebwe bariyo. Yo, noneho murakoze cyane. Turi kugera ku musozo w'iki kiganiro, twagira ngo nibarize uyu mupapa. Ubusanzwe ikintu cyakubabaje mu buzima kurusha ibindi ni nk'ikihe? Buriya ikintu cyambabaje mu buzima bwanjye, imibereho nabayemo ndi umwana mutoya yarambabaje cyane, kuko nakuriye mu rugo rutari rwiza, ahantu ntabona ibyo kurya. Icyo kintu cyarambabaje mu buzima bwanjye. Iwanyu muvuka muri abana bangahe? Tuvuka turi abana 8. Abana 8. Bose bariho? Barahari. Yego. Aha noneho reka tubaze mushiki wacu, wowe ikintu cyakubabaje kurusha ibindi ni ikihe? Ikintu cyambabaje yewe kurusha ibindi byose, ikintu cyambabaje njye nuko twabaga turi nko mu baturage, nkabona bari kumvangura. Njye ibyo bintu byarambabaje mu buzima bwanjye. Kukuvangura byarakubabazaga. Nkabona bari nko kunyigiza hirya batanyiyumvamo. Mwataha Ibyo bintu n'ubukwe bakabigizayo. Bakatwigizayo, bashaka no kuduha bakaba baduha ukwacu ngo mubajyane ngo irye iriya. Icyo kintu cyarambabaje. Cyarakubabaje, ariko ubu turashimira Imana ntibikibaho. Ntabwo bikibaho. Ntabwo bikibaho, twahereza Imana icyubahiro. Akira icyubahiro. Ni ukuri Imana yarakoze, habwa icyubahiro. Aha noneho ikintu we cyagushimishije? Njyewe ikintu cyanshimishije cya mbere, nkumva ndishimye cyane, nuko naze kumenya Yesu, nkamumenya, nkamenya n'icyo akora, nkamenya n'ibitangaza ko akora ibitangaza, akankura mu muryango w'iwacu, nkakizwa ndi umwe mu muryango w'iwacu. Icyo cyaranshimishije cyane. Ni ukuri Imana ishimwe. Aha noneho tukiri ahangaha rero, reka ngaruke kuri mama. Wowe ikintu cyaba cyaragushimishije mu buzima bwawe ubana n'umutware wawe? Niho nshaka. Nanjye ikintu cyanshimishije, namaze kubana n'umutware wanjye, nyuma tuza kumenya Imana. Ibyo bintu byaranshimishije, numva ndanezerewe. Tuva aho twari turi, ngira ngo muratureba uko tumeze. Ibyo bintu byaranshimishije, murakoze. Aha tugera ku musozo w'iki kiganiro, twashimiraga Imana yabakuye iyo kure. Cyane cyane twari twasuye bene data cyangwa se bashiki bacu, uyu muryango uba ahantu bita Manyagiro, ni abasangwabutaka twasuye. Ariko reka baduha nomero, yenda ari ubashaka cyangwa se ari ushaka kugira icyo yabafasha cyangwa se ari cyo yababaza, akabahamagarira kuri iyo nomero. Ariko tutaragera kuri icyo, mwatubwira nk'abantu badukurikiye, murumva mwabasaba iki? Cyane cyane nkawe w'umuririmbyi, ikintu wumva wasaba cyangwa se inkunga wasaba abantu badukurikiye? Murakoze. Njye ndi kumva inkunga nasaba, mbere na mbere nsabye inkunga y'amasengesho. Abanyumva mwese, Imana ibahe umugisha. Ikindi ni nk'uko mwantera inkunga, ubuzima ndimo nkabuvamo, nkagira aho mva, nkagira n'aho ngera. Imana yabaha umugisha. Uyu ni Kanyobwe Wenaka, indirimbo irazwi cyane, ikunda guca mu kuri radiyo mu bitaramo. Yego, ariko se buriya uyumva kuri radiyo bwa mbere wumvishe umeze ute? Naranezerewe. Wayumvishe kuri radiyo bwa mbere? Ni Radiyo Rwanda. Radiyo Rwanda. Baratera ati Kanyobwe Wenaka. None se ariko Imana ni nziza, wumvishe umeze ute muri wowe? Barayiteye, nanjye numva icyo gihe hari meya yaje kunsura, aranterura. Ubwo hari meya nde? Rutabayiro. Rutabayiro, aha. Yaje kunsura, aranterura ngo mwana wanjye, ngo warakoze, ngo waduhesheje amanota, iyi ndirimbo yabaye nziza, aranshimira. Aranshimira. Aha turabwira abantu badukurikiye, ni ukuri hari abantu baba bafite impano zitandukanye, bariga iyo ngiyo mu byaro, nangaha mumanukeyo mugere muri abasangabutaka ba Manyagiro, mugende mubasure, musure Kanyobwe we afite ibihangano byinshi bitandukanye, mumushyigikire, ni ukuri Imana izabahereza umugisha. Rero twashimiraga uyu muryango none aba bashaka babonera ku iyihe nomero? Iyi nomero turayifite. 078. 078. 463. 463. 103. Na 3. 761. 761. 4. 4. Aha turagerageza ku kiganiro hasi tuzayandikaho kugira ngo abashaka kubabaza ibibazo muzababaze, ese n'abababona mwababona gute? Nomero tuzayandika hagana hasi, muzayibona. Rero reka tubashimire, turabashimiye, mwakoze kuza kutwitabira, Imana ibahereze umugisha. Mwebwe mwari mudukurikiranye, mwibuke gukanda subscribe kandi murusheho koherereza abandi bino biganiro, mwere kubyihererana. Muraba mukoze cyane, kandi na comment zanyu tuba tuzikeneye. Reka rero dusenge Imana, dusabe Kanyobwe we naka asenga Imana, ashimira Imana yabanye natwe muri iki kiganiro, kandi asabira umugisha abantu badukurikira. Mana, turagushimiye, wabanye natwe, wadushigikiye. Mu magambo twavugiye aha hantu wabanye natwe. Dusabiye umugisha impande enye z'isi. Abatwumvishe bose tubasabiye umugisha, abatwumvishe bose tubasabiye umugisha uturutse mu gihugu cyo mu Imana ijuru. ishimwe. Wabanye natwe, icyubahiro turakiguhaye, ni icyawe. Imana ishimwe. Situguhasa amagambo nk'aho tugutegeka, tukubwiye bikeya, ibyinshi wabiduhera ubuntu. Byose ni mu izina rya Yesu, amena. Amen. Imana ibahereze umugisha. Ariko twagira ngo badukurikiye muzabona indirimbo twagiye tubasaba, ari iz'abahanzi batandukanye bagiye kutubyinira mu kanya. Imana ibahereze umugisha, nakagaruka. Cawu cawu.